namuvuge namubyinirenge imbe nogeza wowe mahoro menye inzira zanjye n'inzira zami hejuru ngamire sinterwe mungana ndaje mpagaze usingize ndaje nkugize nawe kuko undengera uri nyir'impuhwe uri nyir'ijuru nta bwifuzo hose uze ngusingize. Kristo Yesu akuzwe bavandimwe. Amasomo yo ku cyumweru cya kane cya Adiventi umwaka B. Isomo rya mbere ni ryo mu gitabo cya kabiri cya Samweli, umutwe wa 7 umurongo wa 1 kugeza kwa 5, n'uwa 8B kugeza kwa 12, n'uwa 14A kugeza kwa 16. Muri iri somo rya mbere nshimishijwe n'ukuntu uhoraho abana natwe. Amateka y'ubuzima bwacu ari mu biganza bye. Niyo mpamvu umuhanuzi Natani abwira Dawudi ati, icyo utekereza gukora cyose genda ugikore, kuko uhoraho ari kumwe nawe. Aha uhoraho arabwira Dawudi, ariko nitwe tubwirwa uyu munsi. Yesu yaravutse turi kumwe, agendana natwe. Nk'uko tugenda twizihiza Noheli, si we uvuka, ahubwo nitwe twakagombye kuvuka, kandi tukuvuka bundi bushya, tukemera kuyoborwa nawe, tukemera guca bugufi, tukamera nk'abana batoya. Dawudi kandi aratwigisha gushima. Azi aho uhoraho yamukuye nyuma y'amatungo, azi buryo ki yamurwaniriye amuha gutsinda abamurwanyaga. Nuko aravuga ati, ngiye kubakira uhoraho inzu. Ngiye niko kugira icyo gitekerezo cyo kubakira uhoraho inzu. Ariko uhoraho ahita amubwira ati, si wowe uzanyubakira inzu, ahubwo ni njye nzakubakira inzu. Nuko rero bavandimwe, Yesu muri uyu mwaka wa 2020 arashaka kutwubakira inzu, arashaka gutura imitima yacu, arashaka kutuyimukingura we akaba ari we uyubaka. Azi ko yasenywe na byinshi, yasenywe n'ibibazo twibaza, ariko aje kutwubaka bundi bushya. Ntabwo ari twe tumwubakira inzu ubwo turi gushyashyana twubaka ibirugu, ahubwo ni we uje kutwubakira inzu, usana imitima yacu. Ni Yesu rero uje, wa wundi wari warahanuwe, wa wundi umuririmbyi wa Zaburi ya 89 ariho aririmba avuga ati, nagiriye isezerano n'intore yanjye, nuko ndahira Dawudi umugaragu wanjye, nti inkomoko yawe yishyizeho ubuziraherezo, kandi inkomoko yawe y'ubwami nzayikomeza kuva mu gisekuruza kujya mu kindi. Nguko bavandimwe, uko Imana yasuye umuryango wayo, ibwira Dawudi iti, tuza, nsinze uwakurwanyaga, uri umwihariko wanjye. Bavandimwe, ni Yesu wenyine ushobora kuduha umutsindo, akaduha gutsinda abaturwanyaga. We wenyine uhindura amateka ya buri wese, maze akayagira mashya. Ivanjiri ni ya Luka umutwe wa 1 umurongo wa 26 kugeza kwa 38. Ivanjiri iraduha kuzirikana ku ndamutso ya marayika Gaburiyeli benshi tugikomeyeho. Marayika atumwa n'Imana kuri Mariya, umukobwa w'isugi wari ufite undi mugambi wo kubaka urugo na Yosefu. Bose bari abantu b'intungane b'inyangamugayo. Marayika aza mu rugo kwa Mariya,
Burya rero kenshi Yesu adusura mu byo tubamo, aho dutuye, mu mibereho yacu ya buri munsi. Ati ndakuramutsa mutoni w'Imana, Nyagasani ari kumwe nawe. Ni ibisanzwe ko Mariya yikanga nk'umuntu nkatwe. Ni ngombwa ko yibaza, ni ngombwa ko atuza kugira ngo yumve kandi asobanukirwe. Noneho nyuma ubutumwa nyamukuru marayika yaramuzaniye burasohozwa. Ati dore ugiye gusama inda, ukazabyara umuhungu, maze ukazamwita izina rya Yesu. Azaba umuntu ukomeye, kandi bazamwita mwene nyir'ijuru. Arakomeza ati ingoma ye ntizashira. Muri icyo gihe ibitekerezo byinshi n'ibibazo byageganiye mu mutima wa Mariya, ariko cyane cyane yibazaga ukuntu azabyara nta mugabo. Ibyo bizashoboka bite kandi nta mugabo mfite? Icyo ni ikibazo natwe twakwibaza, kandi gifite ishingiro. Nk'uko ariko tubizi ku Mana byose birashoboka. Niyo mpamvu marayika yamubwiye ko Roho Mutagatifu azabibamo, maze byose bigatungana. Guhera ubwo Mariya yarashubijwe, noneho aratura, ndetse avuga ati ndi umuja wa Nyagasani, byose bimbeho nk'uko ubivuze. Iyo wi cyangwa yego ya Bikira Mariya yahise ikurikirwa n'ukwigira umuntu kwa Jambo. Bikira Mariya rero yaratubyaye, aratugoboka, kuko mu gihe Eva wa mbere yari yaravuze oya, igihe we na Adamu bakoze ibyo bishakiye nko gukora ugushaka k'umubyeyi k'umuremyi, Mariya we yavuze yego, aburizamo atyo oya ya Eva. Byongeye afungura amarembo agana paradiso yari yarafunzwe na oya cyangwa agasuzuguro ka Adamu na Eva. Muri Bikira Mariya harimo ibanga. Iryo banga rikubiye mu gisubizo Imana itanga ku bibazo twese abantu twibaza ku byerekeye imikorere y'Imana ndetse n'ubuzima tubamo. Koko rero twibaza byinshi mu buzima bikadushobera. Ni kenshi tuba twibaza tubunze imitima ibibazo dufite cyangwa duhura nabyo, kugeza n'ubwo bamwe bibaza niba Imana yumva ugutakamba kwabo. Nko muri iki gihe kenshi twibaza niba Imana itabona ko iki cyorezo kitatworoheye, nyamara irumva, iraturora kandi isubiriza igihe yo ishakiye. Si igihe rero twebwe dushaka. Nka Mariya twitoze kandi twimenyereze gusubiza nka we mu bibazo twibaza, tuvuga tuti yego, byose bibe nk'uko ubishaka. Bavandimwe, ibibazo bya ni gute, bizashoboka bite, kugeza ryari, bizarangira ryari n'ibindi nkabyo, twumve ko byose bisubizwa iyo tubibwiranye ukwemera n'ukwizera. Ubifitiye igisubizo ari we Nyagasani wenyine. Twitegure rero iyi Noheli, dutegura imitima yacu twemera ko Yesu wenyine aza kwiyubaka, aza kwisana. Ni umwami kandi nicyo cyamuzanye. Icyo yifuza ni uko nta n'umwe wazimira. Nuko rero nzi ko turimo twubaka ibirugu, nk'uko Dawudi nawe yavuga ati ngiye kumwubakira inzu, ariko
icyo ashaka ni uko twakingura imitima yacu, akaba ari wubaka inzu muri twe, akaba ari we ubona ahatura, akaba ari we ubona umwanya mu buzima bwacu. Nuko rero mbifurije imyiteguro myiza ya Noheli, mbifurije Noheli nziza. Yesu akomeze ahindura amateka y'ubuzima bwacu. Murakoze rero, mugire icyumweru cyiza.